njyewe ejo ndi umukarasi ngenda mu gitondo ngenda saa kumi agaruka iyo nje karenza nka saa moya urumva nsa n'uba mu muhanda muri make ejo nagiye Nyabugogo ngenda gushaka imari ndangije gushaka imari numvaga ndi bucuruzi hano ku gasiko kubera ko uyu mwana mpetse ararwaye birangije mbona imari nzanye si iyo kujyana ku gasoko birangije ndamuhamagara uwo iwanjye ndamubwira nti nzanira bwira Debora anzanire imyenda y'umwana kuko ntabashije kuza ku gasoko arayinzanira mubwira naho duhurira hano bacuruza ibigori arayinzanira muri uko kuyinzanira yaje hasigara musaza we mutoya musaza we wanzaniye imyenda arangije aramufata aramuha igiceri ngo nagende kuzanira biswi ingenzi ni uyu nguyu birangiye ngo aragenda arayizana akiyizana asanga uyu mwana uyu ari mu nzu asanga arimo kwambara ikariso arangije ngo aramubaza ngo Deni ukuri kwambara ikariso bigenze gute Denise ngo arabyanga ashaka kurira araceceka arangije kuriya abana nyine batotezanya ngo heyi ngo ndabivuga Denise arangije ngo aramubwira ngo none se ngo nitwarimo dukora udupipi abandi ngo ahita amwihorera ubwo natashye nko mu masaa kumi n'imwe ya mvura nimugoroba ihise nibwo natashye njya mu byo njyamo nyuma umwana arambwira ati mama ati ngwino nkubwire mbica amazi ine kwa kundi ariko nyuma ndavuga ni ngwino mbwire araza ati mama tuzi yuko papa na Denise yambwiye ngo bakoze udupipi ndavuga ntibishoboka mpita mbwira nti Denise ari ngo ari hariya mama wari ari hariya arangije aravuga ndamuhamagara nibwira Denise se hano aramuhamagara ndavuga ni Denise wowe na papa bebe mwari muri mu biki Denise yanga kumbwira ngo hoya ngo papa yankubita ndamubwira ni Deni ntabwo gukubita mbwira ndakubwira kandi ndakugurira akantu ngo none se ngo sinakuza gupipi na papa bebe birangiye mpita mvuga nti ngaho igendere nigende ubwire mama nti ndashaka ijipo ubwo ngubwo nabona gasa n'ushaka kurira kubera bimbwiye ndamujisha nyine ngo atarira ndangije nibwo nahise manuka nahagaraye hano nari ndimo hano munsi y'uru rugo mpita mpamagara nabanje gushakisha nimero za ribu ndazishakisha ndazibura nazatse umumama bitaga umama gatoya niwe wazimpaye ndangije mpita mpamagara kuri ribu barantindira bampasa undi nimero zose bampaye ndumva nzifite bampasa izindi nimero nazo bampaye mbabwira ikibazo bampasa izindi nimero ku nimero igeze ku ya kane nibo baje kunkemura ikibazo nko mu masaha gikemura naje kujya mu rugo umugabo ndamubura mubuze ndabahamagara ndabibabwira bari bampamagaye bambwira ngo bahagaze kuri sitasiyo mubuze barambwira ngo nimbwire umubyeyi umwe w'uwo mwana ngo ariko singire undi muntu mbibwira wo muri karitsiye cyangwa ngo nsitse n'ubivuga cyane hagire ubyumva noneho amakuru abe yamugeraho ndavuga nti ndabikora nibwo nahamagaye nimero y'umama we ndamubwira nti amuhamagaye ntiyamvugishije ahubwo yampaye umukobwa wanjye ariko yagira ngo niwe nshaka ndavuga nti mpereza mama Denise Madenise yanga kumvugisha ndavuga nti mpereza papa Denise papa Denise aramvugisha ndamubwira nti umva amayina atahita ashiraho yakoze yahise yongera arampamagara mubwira icyo kibazo cyane ndamubwira nti ubwo bari bambwiye ngo naza n'umwana atanamukarabije ndavuga nti zana umwana utanamukarabije urakenewe n'umwana abanza kumenya se wabaye iki ni ubizane urabyumva nibwo bamuzanye aramujyana uyu mumama arambwira ati ariko nubwo bimeze gutya papa bebe ndamubonye ntabwo yari ahari kandi nta nubwo nari kubimubaza
icyo ni ikintu ntari gukora cyo kubimubaza ntago wajya kubaza umugabo ngo wakoze iki cyane n'ukuntu ubumuzi ni mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango aho umugabo uri mu kigero cy'imyaka 45 yafashe ku ngufu umwana w'imyaka 3 ibi bikaba byashimangiwe n'umugore bashakanye akavuga ko uyu mugabo n'ubundi yarasanzwe yitwara nabi ngo dore ko amazi igihe kirekire asambanye n'umwana bari barabyaranye uri mu kigero cy'imyaka 8 nagende kuzanira biswi ngenzi n'uyu nguyu birangiye ngo aragenda arayizana akiyizana asanga uyu mwana uyu ari mu nzu asanga arimo kwambara ikariso arangije ngo aramubaza ngo Deni ukuri kwambara ikariso bigenze gute Denise ngo arabyanga ashaka kurira araceceka arangije kuriya abana nyine batotezanya ngo heyi ngo ndabivuga Denise arangije ngo aramubwira none se ngo nitwarimo dukora udupipi kandi ngo ahita amwihorera ubwo natashye nko mu masaa 11 ya mvura nimugoroba ihise nibwo natashye njya mu byo njyamo nyuma umwana arambwira ati mama ati ngo nimubwire mbica amazi ne kwa kundi ariko nyuma ndavuga ni ngo nimubwire araza ati mama ati si yuko papa na Denise Denise yambwiye ngo bakoze udupipi ndavuga ntibishoboka mpita mbwira nti Denise ari ngo ari hariya mama wari ari hariya arangije aravuga ndamuhamagara nibwira Denise aze hano aramuhamagara ndavuga ni Deni ni wowe na papa bebe mwari muri mu biki Denise yanga kumbwira ngo hoya ngo papa yankubita ndamubwira ni Deni ntabwo gukubita mbwira ndakubwira kandi ndakugurira akantu none se ngo sinakoza agapipi na papa bebe mujijisha nyine ngo atarira ndangije nibwo nahise manuka nahagaraye hano nari ndimo hano munsi y'uru rugo mpita mpamagara nabanje gushakisha nimero za ribu ndazibura ndazishakisha ndazibura nazatse mu mama bitaga mama gatoya niwe wazimpaye ndangije mpita mpamagara kuri ribu byarantindira bampasa undi nimero zose bampaye ndumva nzifite bampasa izindi nimero nazo bampaye mbabwira ikibazo bampasa izindi nimero ku nimero igeze ku ya kane umugabo ndamubura kuri bonane nabwo sinjya nirirwa mu rugo kubera ko twe turya ari uko nashakishije kuri bonane nari niriwe mu gatsata n'uyu mumama ndumva yarahansanze n'uyu muramukazi we nabwo ngo bari biriwe banywa basinze ariko muri uko kunywa basinze njyewe sinari mpari n'ubundi natashye nijoro naratashye nsanga suvetoma y'umwana mu buriri bwanjye ndavuga debo uyu myenda waje hano gute debora ngo nari ngiye koga ngo ndangije ngo mvuye koga ngo nyirebye ngo nyimese ndayibura ndakomeza ndamubaza mbwize ukuri mwana yanga kumbwira ndabyihorera nyuma nko mu matariki ya mbere y'icumi z'ukwa kabiri ndangije ndongera ndavuga nteko debo ndamubeshya niko bebe yambwiye ngo cya gihe ngo wari uryamye hano umwana araturika ararira ariza ahita ambwira ati none se bari banyweye na papa Denise nyine ambwira bari bahari bose nawe yamufashe wakoze iki noneho nk'umubyeyi wabibwiye inzego ntabwo nabibwiye inzego kubera ko urumva ukwezi kose kwari gushize njyewe cyakoze icyo nakoze nk'uko umbwiye naramwegereye ari nijoro ndamubwira ni papa bebe ibintu numvise bimeze bitati biki debora yambwiye ko cya gihe mubaza nti umwenda wageze hano gute ambwira ko ari weho wamuzanye ukamwambura ukamukora mu by'ukuri nta kintu yigeze ansubiza ahubwo yahise abyuka ajya hanze yahamaze nk'amasaha nk'atatu yicaye hanze ndangije ndongera ndabyuka ndagenda ndamubwira none si kwicara hanze urumva ariwo muti w'ikibazo nimba wanze kunjya kumbwira ikibazo nakubajije bivuga ko ariko byagenze icyakoze subira mu nzu niwumva ufite umutima wa kimuntu ibyo bintu nimba koko byarabaye ntibizongere uyu mubyeyi uyu mwana w'imyaka 3 atangaza ko atarazi ko uyu mwana we yahohotewe baza n'icyifuzo banyita Mane Shimwe Violette ejo mu masaha ya saa 5 uriya mubyeyi yarampamagaye ngo nyohereze umwana ganzanire iyi myenda iyi n'iyi ubwo nagiye mu gasikata ndataha ndaza ndateka bisanzwe ngo bebe yari ari mu rugo n'uwo mwana wanjye n'umugabo wiwe ngamutuma biswi yuriya mwana ubwo mu kuyimutuma ajya kuyizana
agiye kuyizana ngasanga umwana ngarimo ngarambara ikariso mu kuyambara amase Denise uvuye mu biki umwana atangira kurira ngo batankubita ngaramucokoza amubwira ati ngo tumaze gukora ibipipi na papa bebe uwo mwana ngo yagiye ngayimenyesha nyina ku isoko ngamaze kumumenyesha nyina bumva ko amakuru yarayafite aratuza muri yamvuri hise nyina arazamuka gajya mu nzu akajya avuga garasohoka yicara hanze ngo uyu munsi uri hamugabo ngo ndashwana nawe n'igipangu kibimenye njyewe ngira ngo ni amatiku yabo gadashira ndabyihorera mu masaha moya saa mbiri gutyo telefone irasona kuko akesha mpamagara ambaza abana bati nimuze mufata ibyo kurya turegeranye imiryango n'imwe mu kuyimuha ati mpereza umugabo wawe arabimuha ngo fata uwo mwana vuba vuba ngo umuzane ku isoko ndamukeneye ubwo umugabo yamurutuye ati ibintu wakoze mu rugo ni ibiki ni amakuru njye nari mfite nagiye n'umwana mu ntoki twiruka baraza ngo tugende ngo umwana ngo bamuhohote njyewe byambereye urujijo numva nakwiyahura yahamagaye ribu yiparitsariya hakurya njye nambutse ndi mu rujijo mbona imodoka iraparitse ati byagenze gute mbese umuntu mwavuze afashe umwana ari hehe njye nta makuru nari mfite njye ndavuga ati hari ahantu mubonye ribu ati gise w'umwana nasigarane umwana turambuka barambwiye ati genda numubona ubipe uwimumama basigara hano ribu ndazamuka mu kumubona nyamugwe nawe yaje nshatse gusakuza ngo ceceka ngo buriya agiye kuryama umugabo gaducika gutyo ariko yonjyanye ibiribanga ngo si ubwa mbere abikoze n'umwana wanjye yarabikoze ndaceceka ngo ariko ubu ndabivuze njye mumumbariza ikibazo cyo kujya kubwira ribu njye ndi nyina akansiga mu rugo akajya gutabaza gatangijeho ikibazo cy'umwana wanjye atangijeho ikibazo akajya kubwira iyi nzego zo hejuru ubwo njye byandenze byansanze ubu ndi ku gahari sinzi ahantu bamujyanye kwa muganga ise nawe yaje saa munani ubu yagiye kureba igisubizo muri cyo mwamfasha nk'uriya mugore ubona amahano nk'ayo bagafata umwana we akabigira ibanga n'uwanjye bakamufata akabigira ibanga gabashingiye kuki ibyo bintu byancanze ntambwire none agahamagara hejuru ubu se niyo manuka kubera ati zana uwo mwana vuba ese yakoze iki byancanze twamanutse nk'abasazi umwe mu baturanyi twabashe kuba twaganira nawe avuga ko uyu mugabo yakoze amahano ngo yakagombye kuba yashaka abantu bakuru bicuruza ngo dore ko hari n'abagura 500 arabihisha ahubwo ajya kubibwira ribu ribije baravuga ngo nawe ni baceceke ngo umuntu adatoroka barangije bati barahamagara bahamagara ahubwo se w'umwana uwo mwana wangijwe bati muzane uwo mwana hano batageze aho mu rugo umwana mu kujya kumuzana bahininika nyine kugira ngo bamujyane wa mugabo aba yamaze kubimenya ahita atoroka mu gutoroka rero twamushakishije turamubura ariko izo nzego z'ubuyobozi ntazo twigeze tubona ari ribu ari inkeragutabara ari inzego z'ubuyobozi uretse umuyobozi w'isibo wahageze saa tatu tukibaza ngo ibyo bintu kuki byacecetswe uwo mugore we ntabifitemo uruhare ikindi kimenyetso ni uko uwo mugore afite abana umugore w'uwo mugabo wakoze amakosa afite abana umuhungu n'umukobwa n'akandi gato yonse uwo mukobwa nawe arimo kuduha amakuru yuko yabyutse aduha amakuru yuko ngo nawe afatwa ku ngufu na se ariko nyina ngo akamubwira ngo uzabiceceke uwo mwana wafashwe ku ngufu afite imyaka itatu hafi ine ego ari mu myaka nka 42 gutyo uwo mugabo wabikoze uwo mwana we bwite afite nk'imyaka 8-9 gutyo uwo mugabo muzi ku izina rya Manuel niyo murebye umubona biterwa n'iki nta kibazo yaba afite cy'uburwayi bwo mu mutwe oya nta kibazo afite ni umuntu usanzwe gusuretse ko wahora agirana amakimbirane n'umugore we bwite ariko ibyo ni ibisanzwe nk'uko n'ahandi biba ntabwo bivuze ko nimba ari byo koko by'ukuri uretse ko ubu ibimenyetso bigomba kugaragazwa na muganga kuko ise w'umwana w'ako kana kafashwe ari kwa muganga yaraye n'ubariyo na nimero ze ndazifite mwamubaza ko byagenze hanyuma noneho agasobanura ni gute umuntu ashobora gutindana ikibazo
ikibazo cy'umuntu kandi baturanye nta kimubwira ari umubyeyi w'uwo mwana nagahinja byo birababaje birababaje kuba icya mbere ntafite umugore icya kabiri nabicuruza bariho ibyo turabizi yakagombye gufata iyo senyisa cyangwa igihumbi akagenda akamugura na makosa ababaje ni n'uguharabika abagabo n'uguharabika umuco nyarwanda uwo muntu mbese ni icyaha kibi nimba ari byo koko ibindi bisanga koko ari byo koko ni icyaha kibi cyane ubwo twateguraga inkuru twagerageje kuvugisha inzego zose zirebwa n'iki kibazo ntibyadushobokera gusa uyu mugabo akoze amahano yari atari yafatwa naho uyu mwana yari yatangiye guhabwa imiti